ushobora kuba uri muri gereza, uri muri gereza gahinda, ushobora kuri muri gereza ugumirwa, ushobora kuri muri gereza ukuramo inda, ushobora kuri muri gereza y'ibyaha, ushobora kuba uri muri gereza usambanye, ushobora kuri muri gereza ubujura, ushobora kuri muri gereza y'ibiyobyabwenge, ushobora kuba uri muri gereza iyo ari yo yose. Nababwira ngo iyi ni imyuka yose iboshya abantu. Yesu yaje kukubohora. Ufite ibikomere, ufite inkovu y'icyaha, biraba ngo mufite inkovu y'ibyaha, muraboshye, mufite ibikomere by'ibyaha. Niyo mpamvu ujya ukizwa ariko ntukizwe, niyo mpamvu uhimbaza ariko ugasanga harimo ikibazo. Ya nkovu iyihagurutse kamere birazutse. Yesu yaje kudukiza ibyo bikomere, Yesu yaje kudukura ibyo byose. Muraho neza nshuti bakundwa, mudukurikirana ku Mpuhwe TV mu kiganiro Ijambo ry'Imana rikiza. Ndabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Nishimiye kubana namwe uyu mwanya, nongeye kwishimira kubana nawe. Yesu aguha umugisha kandi Yesu akugire neza. Uraho neza, ndagukunda. Mu Ijambo ry'Imana rikiza, inyigisho z'uruhererekane, aho twatangiye intambara y'umwuka mu gice cya mbere, tugakurikizaho mu gice cya kabiri cyatwaye iminsi ine, aho iminsi ine y'ubuhanuzi. Uyu munsi rero turi mu gice cya gatatu mu Ijambo ry'Imana rikiza. Buri munsi tubagezaho Ijambo ry'Imana. Buri munsi urabyuka ukakira ibiryo bya mu gitondo, nk'uko ubyuka ukarya, niko Imana yo juru yadufashije kugira ngo tukugezeho ijambo ry'Imana rikiza. Jambo tugenderamo rivuga ngo Uwiteka nkiza, ndabona gukira, ndokora ndabona kurokoka, kuko ari we Mana yagakiza kanje. Reka nkubwire rero, dusenga Imana kugira ngo muri uyu mwanya tugiye kuganira ijambo uyu munsi wa none. Umunsi wa kane rivuga gukira ibikomere, ntuze gucikwa kandi ntuze kugenda. Ndabizi neza ko Yesu akugirira neza kandi Yesu akagufasha. Reka dusenga Imana kugira ngo muri iki cyiciro navuga gikurikiraho kubijyanye n'ibice bitatu by'umwuka, uburyo umuntu yakira ibikomere, gukira ibikomere, turebere hamwe icyo ijambo ry'Imana ribivugaho. Reka dusenge Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo turagushima kandi turaguhimbaza, nkweretse uyu mwanya w'isana mutima mwami, nkweretse uyu mwanya w'ukira ibikomere. Rekubare natwe kandi tugire neza. Namaganiye kuri imbaraga zose z'umwijima zitsindwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubane natwe ntabari twe, izina ryawe ariryo rihabwa icyubahiro, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amen. Muraho neza muvandimwe, nkuko nari maze kubikubwira, tumaze iminsi itatu tuganira ku bice bitatu bigize umuntu, ariwe umubiri wa umubugingo ndetse n'umwuka. Twarebeye hamwe itandukaniro rijyanye hamwe itandukaniro ry'ibice, ariko ntushobora kubitandukanya kuko ni ibice bigize umuntu gusa, urabisobanukirwa ariko niwaza ngo ufate kimwe ugishire hariya, ufate ikintu gishire hariya, ufate ikintu gishire hariya. Ibi ni ibice bitatu, niko udashobora gutandukanya ubutatu bw'Imana: Imana Data, Imana Umwana, n'Imana Umwuka Wera. Uko niko, uko dufite ubutatu, Umwana w'umuntu afite ubutatu, niko n'Imana iri mu butatu bwayo. Rero Imana ishobora byose, niyo idukiza iyo twakomeretse, iyo twababaye, iyo dufite ibazo bikomeye. Dukorerwa icyo bita counseling cyangwa isana mutima, gukiza ibikomere. Iri jambo counseling cyangwa se gukira ibikomere, ntabwo ushobora kurisanga mu buryo busesuye, mu buryo bweruye muri Bibiliya, ariko hariho ingero nyinshi muri Bibiliya dushobora gusanga
naho zagaragaye. Rero iri jambo counseling risobanura iki? Nkuko nshobora kuvuga by definition cyangwa se definition yayo cyangwa ubusobanuro bwayo. Iri jambo ni jambo rifasha kuzana umuntu kumukura mu bugingo bwarwaye, ubugingo burwaye, ubugingo bubabaye. Umuntu yitwa umurwayi ryari iyo yakomeretse, umuntu yirwa umurwayi ryari iyo yakoze impanuka, umuntu yitwa umurwayi ryari iyo yagize ikibazo mu buzima bwe, nico giye yitwa umurwayi. Rero iri jambo riba rifite intego yo kugira ngo rifashe umwana w'umuntu guhabwa amahoro hamwe n'Uwiteka Imana, ndetse kugira ngo agire assurance cyangwa ubwishingizi ko abeshejweho na Kristo. Iri jambo rugira ngo umenye neza ko ubeshejweho na Kristo. Iri jambo counseling nuko abantu benshi bakomeretse bagira ikibazo cyo kuba mu buzima bwabo badafite ibyiringiro. Iyo wakomeretse utakaza ibyiringiro ujya mu bwigunge wumva ko Imana yagutaye, ariko counseling niko niyongereka kugarura ibyiringiro byo kubaho, niyongereka kugarura ibyiringiro byo kongera kuba umuntu, niyongereka kugarura ibyiringiro byo kumva wahari icyo wakora. Tujye dusoza hariya mu bice bitatu bigize umwana w'umuntu. Twasanze umugabo utarufite ibyiringiro byo kubaho, yarafite ibyiringiro byo kubaho kubera agahinda n'ibibazo bisanzemo. De yarafite ibyiringiro, nta byiringiro yarafite kubera ko yari muti wabo, yari insuzugurwa, yavuye iwabo, iwabo yarazi ko ari insuzugurwa, umuryango wabo wa Manase wari muto, ndetse nawe yari muti wabo, yumva ntacyo azageraho. Ariko counseling ni ijambo rikubwira ngo urashoboye, ni ijambo rikubwira ngo urumunyembaraga, ni ijambo rikubwira ngo nubwo urumunyantege, ariko vuga ko urumunyembaraga. Biravuga ngo umunyantege niyature ko ari umunyembaraga. Umuntu wumva iri niryo jambo counseling, niryo shaka kuzanira uyu munsi wa none, naje kukubwira ngo Yesu agufiteho umugambi mwiza. Yesu afite kugukiza. Ubugingo bwawe bwarakomeretse, ariko Yesu intego ye nukugira ngo akubohore, abohore ubuzima bwawe. Intego yacu nukugira ngo wakire kubohoka mu mubiri, mu mwuka, ndetse no mu bugingo. Wakire kubohoka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mwene data nagira ngo ubwire ngo iki ni igihe cyo kubohoka k'ubuzima bwawe, kugira ngo ubuzima bwawe ubohoke, kugira ngo ubuzima bwawe ubohoke mu buryo buri physical body. Wakire kubohoka, wakire kubohoka in spirit mu buryo bwo mwuka, wakire kubohoka in soul mu bugingo, wakire kubohoka mu izina rya Yesu. Iyo niyo ntego ya Kristo, iyo niyo ntego yazanye Yesu. Intego y'umwami Yesu Kristo ni ukugira ngo tubohoke. Reka nkubwire amagambo atanu, purpose eshanu, intego eshanu, lengo tano ambazo zimemuleta Yesu Kristo hapa duniani. Intego eshanu zazanye Kristo hano ku isi, reka nzikubwire, zanditswe muri Luka. Intego eshanu zanditswe muri Luka. Yesu yaravuze ngo nicyo cyatumye nsigirwa amavuta. Ubundi Yesu Kristo, Christos, Christos mu Kigiriki rivuga uwasizwe. Iri jambo Christos urisanga mu Giheburayo rivuga Meshaya, Mesaya, Mesiya. Iri rivuga uwasizwe. Icyatumye Kristo asigwa, ikintu cya mbere ni ukugira ngo make free, akubohore, wakire kubohoka mu buryo buri physical. Yaravuze ngo intego ya mbere yatumye asigirwa amavuta ni ukugira ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza. Ubu ni ubutumwa bw'ubwami. Ubutumwa bwa Yesu Kristo ni ubukuvana mu bikomere z'ubukene. Reka ngubwire mwene data, nta kintu kibi kibaho mu buzima nk'ubukene. Ubukene buragatsindwa. Ubukene ni imbuto ya Satani. Ubukene Yesu yaje kudukura mu bukene ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza. Iri jambo ubukene, iri jambo rivuga ubukene ritandukanye na ririya jambo Yesu yavuze ngo hahirwa abakene mu mitima yabo. Aba ni abakeneye ijambo ry'Imana, aba ni abakeneye bafite inyota n'ijambo ry'Imana. Ariko aba bakene Yesu yavugaga, yavugaga abakene babandi bari bari. Iyo usoma iri jambo mu Kigiriki, iri jambo mu Kigiriki rivuga abantu bari vulnerable, les jeunes du genre, abantu bababaye, abantu bagowe. Aha Yesu yavugaga imibereho myiza. Yesu yaje guha imibereho myiza abatayifite. Yesu yaje gukiza ibikomere by'ubukene. Bene data, hari abantu benshi
cyane cyane abanyafrika dufite ibikomeri bizaba z'ubukene abantu badusuzugura abantu bagusuzugura biravuga ngo umukene nubwo yamunyabwenge ntiyumvwa ico ni gikomere gikomeye ibaze kubura umunyabwenge ugatanga igitekerezo nticumvikane umupagane akaza acha umujiji kamzite gutyo kubera ko afite amafaranga yavuga bakamwumva ibyo ni bikomere Yesu yaje gukiza ibyo bikomere icyakabiri Yesu yaje kugira ngo intego ya kabiri Yesu yaje kumenyesha imbohe ko zibohorwa hari abantu baboshye baboshwe n'ibintu bitandukanye Yesu yaje kugira ngo izo mbohe zibohorwe icyo nicyo gikomere gikomeye hari abantu baboshwe babaho mu buzima baboshwe ukabaho mu buzima wawe uri imbohe kandi Yesu yaraje kugira ngo ubohoke niba uboshwe n'indwara niba uboshwe n'ubugumba niba uboshwe no kudashaka niba uboshwe n'inzoga niba uboshwe n'icyaha niba uboshwe n'ibintu runaka Yesu yaje kukubohora uko niko kukiza ubuzima bwawe buboshye hari abantu baboshwe n'ibintu bahuye nabyo hari abantu baboshwe n'abandi kubera ibyo wahuye nabyo mwene data maze kuvuga gukira ibikomere nzakubwira mu gice cya gatanu umunsi weje uburyo uzakira ibikomere umunsi wa gatandatu nzakubwira kutari impanuka hari ibintu bikubwira ngo kubera uko wavutse kubera uko umeze kubera aho wisanze ngo wenda hari umeze nk'abana ntabwo uri impanuka ijambo rya nyuma umunsi wa karindwi nzakubwira ngo vanamo inzika muri wowe abantu bafite inzika bafite ibintu byari muri wowe kandi Yesu yaje kutubohora yaje kudusohora muri iyo gereza ushobora kuba uri muri gereza agahinda ushobora kuba uri muri gereza ugumirwa ushobora kuba uri muri gereza ukuramo inda ushobora kuba uri muri gereza y'ibyaha ushobora kuba uri muri gereza usambanya ushobora kuba uri muri gereza ujura ushobora kuba uri muri gereza y'ibiyobyabwenge ushobora kuba uri muri gereza iyo ari yo yose nababwira ngo iyi ni imyuka yose iboshya abantu Yesu yaje kukubohora ufite ibikomere ufite inkovu y'icyaha biravuga ngo mufite inkovu y'ibyaha muraboshye mufite ibikomere by'ibyaha niyo mpamvu ukizwa ariko ntukizwe niyo mpamvu uhimbaza ariko ugasanga harimo ikibazo ya nkovu iyihagurutse kamera birabyutse Yesu yaje kudukiza ibyo bikomere Yesu yaje kudukura ibyo byose ijambo rya gatatu ryazanye Yesu no guhumura impumyi impumyi ko zihumuka Yesu yaje kuduhumura kenshi kera nitwari tubona saya maso yaje guhumura maso y'umwuka yaje guhumura kugira ngo tubone Kristo ubizo mbona ntabwo ushobora kubibona ubizo ndi kureba ntabwo ushobora kubibona Yesu yaje kugira ngo akore ku maso yacu tubone niyo mpamvu Yesu yakijije yampumye mu gice cya cyenda muri Yohana biriya byagaragaza ngo watumwe icamuzanye kwari kumekinga free kwari kubohora baboshwe niyo mpamvu yamubwiye ngo yatobza kondo kugira ngo abohore ubutaka umubiri yavuyemo yari afite umuvumo wiwabo Yesu araza aramubohora Yesu araza mukuraho igikomere yari afite igikomeri gikomeye cyane aramubwira ngo naje muri Siloamu bisobanura Siloamu bivuga ngo watumwe Yesu yaje kugira ngo abatabona babone impumyi zihumuke hari abantu benshi barindagira Satani arimo ararindagiza abasore n'abagore n'inkumi n'abagabo mu busambanye ugasanga umugabo ufite imyaka 50 n'impumyi ararindagiye arasambanya abana bangana nabe ararindagiye afite igikomere cy'icyaha mu buzima bwe Satani harabanda hume akazabo akazajya abona gusa ibibi ntabona ibyiza mu buzima bwawe ntabona ibibi ntabona ibyiza uhora ubona ibibi gusa Yesu agomba guhumura amaso yawe ukakira kubona ibyiza mu izina rya Yesu uhora ubona urupfu ukabona intambara ukabona makuba ukabona iki Yesu yaje kuguhumura ngo akuvane mu bwo buhumye wakire kubona ibyiza wakire kubona amahoro wakire kubona gusa ibyiza gusa haleluya Yesu ashimwe cyane Yesu yaje kugira ngo ubone amahoro kandi beza cyane niyo mpamvu muri rimzi yaririmbye ngo mbeshwa hono kwizera Yesu niringiye imbabazize mbumbatiwe n'umukizunkunda nizeye Yesu
ntabwo bafite mbeshwa hono kwizera Yesu niringiye imbawa size mbumbatiwe numukizunkunda nizeye Yesu ntabwo bafite. Ijambo rya kane, Yesu yaje gukuraho abantu busenzegere ngo naje kumenyesha abantu, naje kubohora abantu busenzegere. Ubusenzegere ni iki? Ni ingaruka, ni imvune, ni ingaruka zo mu mutima. Buri muntu wese afite ubusenzegere. Ubusenzegere ni ingaruka z'ibyo wahuye nabyo, warakomeretse, ibyo wumvise, ibyo wabonye, ibyo waciyemo. Ufite ubusenzegere. Ariko Yesu yarantumye, arantuma ama ijambo ry'Imana rikiza, arambwira ngo nta wundi wagukiza ngo ukire, nta wundi wakurokora ngo ubone kurokoka, nta wundi wakubohora ngo ubohoke, nta wundi wagukiza ubwo busenzegeri. Nyokorome ntiyagukiza ubusenzegeri, amafaranga ntiyagukiza ubusenzegeri, akazi keza ntiyagukiza ubusenzegeri. Yesu ni ukiza ubusenzegeri. Hori mashaka taramani rubori yabashaka tarababa. Aha niho hari ipfundo rya byose. Yesu yaje kukubohora. Ijambo rya gatanu yazanye Yesu ni ukutumenyesha umwaka w'imbabazi, umwaka wo kubabarirwa imbabazi z'Imana. Haleluya. Muri ibyo yaravuze ngo, yaravuze ngo imbabazi z'Imana ziravuze hoya ku migambi y'umwanzi, ziravuze hoya. Imbabazi z'Imana ziravuze hoya ku migambi y'umwanzi, ziravuze hoya. Imbabazi z'Imana, umwaka w'imbabazi, imbabazi z'Imana zaravuze ngo ntuzarimbuka, imbabazi z'Imana zaravuze ngo ukire, imbabazi z'Imana zaravuze ngo ubeho, imbabazi z'Imana vuga ngo amina, haleluya. Imbabazi z'Imana, Yesu ahura n'umugore wakomeretse w'umupfakazi w'inaine, ahura nawe ababaye afite agahinda, abantu barira, abantu bagufasha kurira, ariko Yesu yaje gukiza ibikomere, yaje kubohora, yaje gutabara. Yesu nje kukubwira ngo yantumye ngo nkubwire ngo ugomba gukira ibyo bikomere, ugomba gukira ubwo busenzegeri, nkubwire imbabazi z'Imana ngo Yesu amubonye amugirira imbabazi. Eribobobo ahagarika abari bafite ikiriba, abantu barimo baraguherekeza gushingura, abaganga baguherekeza kuguha imiti izagufasha kuzageza upfuye, ayiwe abandi bakagufasha kugenda, abakansala barimo baragufasha, ni beza barimo baragufasha. Ariko counseling in Christ is deliverance to make you free, kugira ngo wakire kubohoka. Counseling, kubohoka, isana mutima ryo muri Kristo Yesu riri gushorera, riri gutera imiti yo kugusinziriza. Ni ijambo ribohora, ni ijambo rigukiza, ni ijambo riguhindura icyarimwe gisha, ni ijambo rikuremera umutima mushya, ni ijambo riguha ubugingo. Satani yaraje kugira ngo arimbure, yibe, yica arimbure, ariko Yesu yaraje ngo duhabwe ubugingo kandi bwinshi cyane, amahoro menshi cyane, umunezero mwinshi cyane, ibyishimo byinshi cyane, agukize ibikomere, agukure ubusenzegeri, akira gukira ubwo busenzegeri, acira imbabazi zima mu buzima bwawe. Ntacyo twakoze ngo twakire Kristo. Imbabazi z'Imana n'urukundo rw'Imana. Iri jambo Yesaya yaribonye, reka mbabwire amagambo agera ku munane. Yesaya yabonye umwuka w'Imana wari kuri Kristo Yesu. Uwo ni wo mwuka w'Imana uri hano, uje gukiza umutima wawe. Ijambo rya mbere, umwuka w'Imana ari kuri njye kuko Uwiteka yansize amavuta hala makote ya basendere bobo, kugira ngo mbwirize abagwaneza, bagwaneza ubutumwa bwiza, wa mugwaneza wakira ubutumwa bwiza mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo rya kabiri, yantumye kuvura afite imvune, imvune mu mitima yabo. Ufite imvune mu mutima wawe, Yesu yaje kuvura imvune mu izina rya Yesu. Ikindi, yantumye kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi, akira imbabazi z'Imana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Halimo shakataramandorobo sikoria baba baba, haleluya. Ikindi, yantumye kubohora
abantu imigozi kubohora abantu ingoyi muraboshe ari ingoyi zikuboshe Yesu yaratubwiye ngo aje kutubohora ingoyi akira kubohoka ibyo bikomeri mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti yaje kugira ngo ahoza abisiyoni barira kugira ngo bahikamba mu cimbo cy'ubwiza Yesu yaje kuguha umwambaro w'ibyishimo mu cimbo cy'umutima wihebye Yesu yaje kuguha umunezero Yesu yaje kuguha ibyishimo kugira ngo uzubake asenyutse kugira ngo wubake intego ya Kristo nukubaka mwene data satani arimo arashaka gusenya ariko wese arashaka wubaka wubake jaburi bwo nzakubaka wongere wubakike Yesu aje kubaka amarangamutima yawe aje kubaka imitekerereze yawe aje kubaka umubiri wawe wasenywe n'uburwayi wasenywe n'indwara wasenywe n'ibibazo wasenywe n'amagambo wasenywe n'ibyo wabonye Yesu aje kukubaka ndagira ngo ubwire ngo wakire gukira ibyo bikomere wakire gukira izo mvune wakire kubohoka wakire ikamba akira amavuta y'umunezero akira ikamba mu cimbo cy'ubwirabure mu cimbo cyo kwiheba mu cimbo cy'ubutabwa akira umwambaro w'ibyishimo kujya wishima mu buzima bwawe uhorana agahinda uharurira akira gora marira Yesaya 61 umurongo wa mbere ugeza kuwa gatano nagira ngo ubwire ngo na uzahabwa agaciro igisuzuguro kuvuyeho Yesu agukureho igisuzuguro Yesu agukureho amarira Yesu agukureho ibyo bikomere mu izina rya Yesu Kristo tuzakomezesho n'uburyo wa kiri bikomere byawe uburyo wabigenza icyo wakora reka ngusengere Yesu akuvure Yesu akubohore kiganza cima kigukoreho wakire kubohoka mu izina rya Yesu data mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti nasenga mwami kugira ngo uyu mwene data uyu muvandimwe wanje uyu mushiki wanje uyu mubyeyi mama papa uyu musore mukobwa uyu mwana muto wakomeretse yakomerekejwe n'ababyeyi be yahuye n'ibyinshi mwami yaratawe yahuye n'intambara yari ya baba yafashwe ku ngufu yahuye n'ibibazo bikomeye yarakomeretse mu bugingo Yesu bohora ariho ubusenzegeri afite ibibazo mwami mubohore kandi umukize wifuza ko twagufasha cyangwa hari igitekerezo cyangwa hari inyunganizi cyangwa ukeneye gusengerwa ukeneye gukira ibikomere hari ibintu tumvise neza watwandikira kuri iyi nimero guteranya 250 738 5 amazeru 3 62 guteranya 250 738 5 amazeru 3 62 Imana iguhe umugisha kandi Imana ikugirire neza ntuzibagirwe gusangiza abantu ubutumwa bwiza kuva ku bwa mbere kugeza ku bwa nyuma nubwo nge nabyibagiwe kubikubwira ariko ntiwibagirwe gusangiza abantu uko bwakugezeho hari abantu bafite ibikomere hari abantu bakeneye ubutumwa bwiza mwene data sangiza abantu ubutumwa bwiza Imana iguhe umugisha ndagukunda na hejo ni gute wakira ibikomere uburyo wakira mu bikomere hari uburyo burenga burindwi nzakubwira umunsi wejo Imana iguhe umugisha ndabakunda bye bye